ubwoba, umutima gutera ubudahagarara, amaso kureba kure ntaheze, umubiri gushakisha ubwihisho bikanga, ibibazo byinshi bitagira igisubizo, ibitekerezo birangizwa no kwikanga, urupfu, agahinda, amaraso kumeneka, ubuzima gushyirwaho akadomo, iherezo ry'ibihe, imperuka, kurangira kw'isi. Certainly science can't predict the death of the human race itself. Siyanse ntabwo ishobora kuvuga igihe umuntu azapfira. Nicyo kidutera ubwoba kuba hari ibirenze ubushobozi bwacu. Imitwe yacu ihora yibaza uko iherezo rizaba rimeze, uko isi izarangira. Bimwe bishingiye kuri siyanse, ibindi bishingiye ku myemerere. Some of these are based in science and some of these are based in faith. Iyo ufashe Bibiliya ukajya mu butumwa bwaruka ibice 21 umurongo wa 5, usanga ijambo rigira riti: kandi hazabaho ibimenyetso kuzuba no ku kwezi, kandi n'amahanga azaba barabumirwe bumvise inyanja n'umuraba bihorera. Iyo usubiye inyuma gato muri icyo gitabo ukajya mu buhanuzi, usanga Hoseya we yaragize ati: nicyo kizatera igihugu kurira, kandi ugituyemo wese akiheba, n'inyamaswa zo mu ishyamba nazo nuko, n'ibisiga byo mu kirere ndetse n'amafi yo mu nyanja zapfa. We don't know the day nor the hour that Christ ntabwo tuzi umunsi, nta nubwo tuzi isaha. Gusa icyo tuzi ni uko Umucunguzi ari hafi, kandi yasize atubwiye ati: nimubona ibi bimenyetso, mwubure imitwe yanyu, kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Isi ngo yuzuyemo abantu bafite imyemerere itandukanye. Gusa ngo iyo ucishije amaso mu matorero atatu akomeye, Abayahudi, Abakristo n'Abayisilamu, usanga bose bahuriza ku kintu kimwe: imperuka. Imperuka iyivugwa kwinshi ko hari yazabanzirizwa n'intambara z'urudaca, indwara z'ibyorezo, gutoboka kw'agakingirizo karinda izuba, ubwiyongere bw'abaturage budasanzwe, n'ibindi n'ibindi. Gusa ha, ubushakashatsi bwakorewe yo kure bwemeje ko Abanyamerika 60% bemera ko hari umunsi zizajya rigashyirwaho akadomo, aho 49% byabo bahuriza hamwe ko hazabaho urugamba rwa nyuma ku isi, urugamba ruzwi nka Armageddon. Armageddon, urugamba rwa Armageddon. Kuva kera cyane isi yagiye ihanurirwa kurangira. Abahanga benshi bagiye bifashisha ibyuma byabo mu kwerekana ko hari ibidasanzwe bishobora kuba kuri ino si twashyizweho na Adamu. Abemera ijambo ry'Imana bakomeje gutangaza ko byanditswe kuva kera ko isi izarangira, ubwo umwana w'umuntu bamwe bita Mesiya azaba aje gutwara ubwoko bwe. Ibi birazwi, gusa ikitazwi ni igihe bizabera. Mu myaka 10 itambutse ariko, ngo hari ibimenyetso byerekana ko isi kera kaba yabisigaje igihe gito ngo irangire. Mu nkuru igaragara mu kinyamakuru Express cyo mu Bwongereza cyo ku itariki ya Amerikana 2014, ivuga ko abahanga mu bumenyi bw'isi bavuga ko ibura igihe gito ngo yibasirwe n'ikiza kidasanzwe kizaturuka mu kirere no mu gace kagaragiwe n'izuba, ahazaba ibishashi bimeze nko kuruka ku kirunga maze bikangiza ibijyanye n'umuriro kuri isi dutuye. Aba bakomeza batangaza ko uburyo isi izaturikamo bw'ibi bizabibaye bizakuba inshuro 10 guturika kwabo bw'Abanyamerika bateraga intwaro za kirimbuzi muri Hiroshima mu Buyapani zikagarika imbaga ahari mu ntambara ya kabiri y'isi. Aba bahanga bavuga ko ikintu kizabigenderamo kurusha ibindi ari ibijyanye n'itumanaho, aho imihanda izangirika, ibitaro bigafunga, mu gihe kandi mu duce bizaberamo umuriro w'amashanyarazi utazongera kuboneka ukundi. Isi ngo izahita icura umwijima. Inzobere mu bya siyansi Stephen Pelaic ngo asanga ibi biri hafi kandi kuba. It's not a question. Ntabwo kuri ubu twakwibaza niba kuko ari ikibuye kizasenya isi, ahubwo icyo kwibaza ni igihe bizabera. Uko ubyutse mu gitondo wujye umenya ko hari amahirwe ku kintu gishobora kugwira isi uwo munsi. Ashley Deya wayoboye umuryango mpuzamahanga ukurikiranira hafi ibijyanye n'imirasire y'izuba Solamax, yatangarije express.co.uk ko iri bura ry'amashanyarazi rizatuma abantu badashobora kubona ibikomoka kuri peteroli,
kubikuza amafaranga yabo cyangwa se kwishyura bakoresha internet. Aha kandi ngo amazi nayo azagirwaho ingaruka no kuguturika kudasanzwe mu gihe indwara z'ibyorezo zahozeho kera zizongera kwigabiza isi. Ibi ngo ntabwo bizaba kera. Uyu mugabo Deya kuri ubwo arimo wandika igitabo kimuhesha impamyabumenyi y'ikirenga doktora ni mu bijyanye n'ubumenyi bw'ikirere yakuye muri kaminuza ya Bristol mu Bwongereza, yatangaje ku isaha iyo ariyo yose iyi si yakongera kwibasirwa n'imiraba ikaze ivuye mu kirere kigaragiwe n'izuba. Iyi ngo izavamo ibibuye bimeze nk'amakoro y'ikirunga cyarutse. Ibi kandi ngo bizaba ku isi mu myaka ya vuba, ngo bizaba byenda gusa nk'ibyabaye mu mwaka w'1859 ubwo isi yisangaga mu mperuka ititeguye. Ukurikije imibare ngo ibi byaba bidasigaje imyaka 10 ngo byongere bibe kuri isi dutuye, aho byagorana kurushaho cyane ko itumanaho ryiyongereye ndetse n'ikoranabuhanga rikaba ryifashisha umuriro w'amashanyarazi kimwe mu bizibasirwa n'ibi biza. Tariki ya 26 Nyakanga 2014 ikigo nyamerika cy'ubushakashatsi mu bijyanye n'ubumenyi bw'ikirere NASA cyasohoye itangazo rivuga ko mu mwaka 2012 ku itariki nk'iyo isi habuze gato ngo yibasirwe n'ibi bibuye by'ibishashi by'umuriro bituruka ahantu hatazwi mu kirere cy'izuba isibarizwamo. Ibi bibuye ngo habuze gato ngo bigere ku isi, aho nazivuga ko iyo biza kuba byaramanutse mu cyumweru cyabanje kuri ubu ngo isi iba yarasubiye mu bihe byo hambere byo mu mwaka 1750. Iyo biba ngo ubukungu bw'isi kandi bwari bugira igihombo kirenga miliyari 200 by'amadolari mu gihe abari buhitanwe nabyo batari bugira ingano. Iki gihe abahanga banaza batangaje ko ibibuye birenga 10,000 byavuye mu kirere byerekeza ku isi, aho kimwe muri byo cyari gifite ubushobozi bwo gusenya umujyi umwe kikawurimbura. Gusa ntabwo byigeze bigera ku isi, ahubwo byarekateye ku mpamvu zitazwi. Ibi ariko ntabwo byarangiriye aho, kuko baba bashakashatsi banaza bafatanyije n'ab'ikigo cya Solamax babonye ibimenyetso by'uko ku rugero rwa 12% ibibuye bishobora kongera kwibasira isi ngo ni mu gihe cya vuba kiri munsi y'imyaka 10. Aba ngo batangiye inyigo y'uburyo bakwiga kuri ibi bibuye ngo hari babe babikwepesha isi cyangwa se babe bakwimura abantu aho bakeka ko byakwibasira. Gusa ibi biracyari urujijo kuko nibyari bigiye kwibasira isi mu mwaka 2012 ntawari babiciye iryera kandi nta n'uwamenya impamvu byabererekeye isi dutuye bigakomeza komonganiyo mu kirere, ari nako ntawe uzi aho byakomereje ubwo butembere bwabyo mu kirere isi ibarizwamo ndetse n'igishobora kuba mu gihe bihisemo kugaruka gusuhuza isi byasize. Gusa aha icyaje kwibazwaho cyane ni impamvu ibi byabaye mu mwaka 2012 umwaka bitwa bamaya babayeho hambere bari barahanuye ko ari umwaka w'iherezo ry'ibihe. Isi yaba iri mu nyongera biribazwaho. Ubwo wari uhagarariye Leta ya Amerika yabazaga umuyobozi wa NASA kuri ubwo Charles Bolden icyo bakora mu gihe kimwe muri ibyo bibuye gihisemo kuza mu mujyi wa New York, umurwa mukuru w'iki gihugu cy'igihangange, uyu wahoze ayobora NASA yamusubije mu magambo make agira ati no gusenga gusa kuko nta kindi cyahagarika ibyo bibuye. Mu magambo ye yagize ati no gusenga gusa kuko nta kindi cyahagarika ibyo bibuye. None twahisemo kugusobanurira iby'intambara byavuzwe ko izasoza izindi zose zabayeho ku isi ikaba nayo ngo izasoza isi. Gusa mbere yayo turi kukubwira ibimenyetso bigaragaza ko iyi iri hafi. Iki kigo cya NASA kandi gitangaza ko kimaze kubona 94% by'ahantu habarizwa ibindi bibuye bikomeye kurushaho, aho noneho kimwe gifite ubushobozi bwo kwangiza isi bwacyo. Ibi ngo bisa n'ibindi bibuye byahitanye ibikoko bya kera byari bikomeye cyane kurusha abantu bizwi nka dinosaur. Ibi ngo biramutse bishatse kwegera isi aba bahanga babimenya, gusa nta bushobozi bafite bwo kuba bihagarika. Abahanga bandi ariko barimo nyakwigendera Professor Stephen Hawking na astronoma Leo Martin Lees basanga isi itazarangizwa gusa n'ibiva mu kirere, ahubwo ishobora kurangizwa n'abayituye. Ibi abahanini babishingira ku kuba abantu bari kugenda bimwa agaciro kubera kuza kw'ibikoresho bishobora kwikoresha nta muntu, mu gihe Martin Lees wajya kure akavuga ko mu mwaka 2020 byibura abantu bagera kuri miliyoni bazahitanwa n'ingaruka ziva mu kugerageza imiti mishya. Uyu mubare wiganje muri Afurika dutuye ngo kazagenda wiyongera umwaka ku wundi akurikije ubushakashatsi yakoze. Ngo igeragezwa ry'imiti mishya kenshi riba rifite ibintu biryihishe inyuma bitari byamenyekana kugeza ubu, ngo ariko ikizwi cyo ni uko biba bikubiyemo izindi ndwara z'ibyorezo zitazwi zigenda zimenyekana nyuma.
irangira ry'isi cyangwa imperuka ari ntabwo bivugwa n'abanyamasiyanse gusa, ahubwo rigarukaho n'abemera ijambo ry'Imana bategereje igaruka ry'umucunguzi. Benshi muri aba bahuriza ku kintu kimwe, ko ibimenyetso byose byanditswe muri biriya bisa nk'ibyasohoye ku isi iri ku iherezo ryayo. Mu byahishuwe ibice 6:12 bagaruka ku bimenyetso by'izuba n'ukwezi, aho bagira bati: nuko mbona mene ikimenyetso cya 6, habaho igishyitsi cyinshi, izuba ririrabura nk'ikigunira kibohesheje ubwoya, ukwezi kose guhinduka amaraso. 19:1780, umunsi w'umwijima wabayeho muri Amerika ndetse no muri Canada. Hari ku isa 6 z'amanywa, aho ijoro ryijimye koko, abaturage ba Amerika biba ngombwa kwifashisha za buji. Uretse kubura kurumura icyo gihe cyose, ngo hagati mu ijoro ukwezi kwari kwazoye maze kuza guhinduka nk'amaraso. Iki ni kimwe mu bimenyetso by'ibintu 6 Imana yahishuye Yohana bizaba mu mpera z'isi. Ikindi kimenyetso kigaragaza ko isi imaze iminsi iri mu bihe byayo bya nyuma cyo cyagaragarizwa mu magambo Yesu yavugiye mu Ivanjili ya Matayo, aho yagize ati: ariko hanyuma y'umubabaro wo muri iyo minsi, uwo mwanya izuba rizijima n'ukwezi ntikuzava umwezi wako, inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Ibi amateka bisobanura neza kuko itotezwa abakristo bakorerwaga n'ubutegetsi bw'i Roma ari nabyo umukiza yagarukagaho ryarangiye mu mwaka 1770, aho nyuma y'imyaka 10 gusa aribwo hahise hagaragara ibyo bimenyetso byo mu kirere by'ukwezi n'izuba. Ni uruhurirane cyangwa koko ni ibyanditswe byasohorwaga? Inzara, indwara z'ibyorezo, gushaka amahoro, intambara, ibiza, imitingito y'isi n'ibindi ni bimwe mu byagiye bigarukwaho muri Bibiliya nk'ibizaranga iherezo ry'isi. Ibi ariko ngo birasanzwe kuko no mu gihe cya Yesu inzara zari ziriho n'intambara zari zikinyanyaga. Gusaha ngo kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko isi iri ku ndunduro ni ukongera kubaka ingoro ya Yerusalemu. Mu myaka myinshi ishize, agace kahozemo ingoro ya Yerusalemu kari karigaruriwe n'inyubako ebyiri zifite kinini zivuze ku idini ya Isilamu, hakabamo umusigiti munini wa Al-Aqsa ndetse no kugeza magingo aya ziracyahari. Nyuma kwibasirwa n'Abanyashuru, Babiloni, Alexandre Mukuru hamwe n'ubwami bwa Roma, ingoro ya Yerusalemu yagiye isenywa birenze rimwe cyangwa se ikangizwa. Gusa ibi byaje kuba bibi cyane mu gihe cy'ubwami bw'Abaromani, aho ingoro ya kabiri yari yarubatswe na Salomon yaje gusenywa burundu. Ibintu byaje gufata indi sura ubwo agace kabarizwamo izi ngoro kaje kwigarurirwa n'Abarabu b'Abayisilamu baje kuhashyiriza inyubako zabo ebyiri. Nyuma ariko yuko Isirayeli itsindiye Abarabu bishyize hamwe mu ntambara y'iminsi 6, iyo yongeye kwigarurira umusozi wafatwaga nk'uwera kuva kera, niko gutangira gutekereza kongera kubakaho ingoro y'Imana. Byose biri mu nzira ndetse iby'ingoro tuzabikubwira mu biganiro byacu bitaha, ariko ikizwi cyo ni uko icyo ari ikimenyetso gikomeye cy'irangira ry'isi, cyane ko abahanuzi batandukanye bagiye bavuga ko ubwo urusengero ruzaba rumaze kubakwa bwa 3 azaba ari intandaro yo kuza kuba bise Antichrist uzarwanya ubwoko bw'Imana mbere y'uko habaho intambara iruta izindi ya Armageddon. Iryo jwi wumva ni rya Shato Dukuze. Uyu munsi twahisemo kugaruka ku ntambara ya Armageddon izasoza isi. Iyi ngo izabanzizwa n'indi igaragara muri Bibiliya mu gitabo cya Ezekiyeli yiswe ya Gogi yo mu gihugu cya Magogi, ni mu burasirazuba. Iyi ntambara nkuko Joel Stilosberg yabyanditse mu gitabo cye cya Epicenter ngo izahuza Uburusiya na Israheli, gusa iki gihe ngo Uburusiya buzabufashijwemo n'ibindi bihugu birimo Irani y'ubu, Sudan ndetse n'ibindi bihugu by'Abarabu. Iyi ntambara munsi yabaye nibwo Armageddon izaba igiye gukurikira, gusa ikazabanzizwa n'izindi ntambara 10, aho muri zo 6 zarangije kuba zirimo intambara ya kabiri y'isi, intambara ya Yom Kippur hagati y'Abarabu na Israheli, intambara ya Crimea hagati y'Uburusiya na Ukraine ndetse n'intambara zo muri Barika. Izi zose ngo isomye ibyanditswe usanga zari zarahanuwe mbere ndetse n'uburyo zari burangire bwose bwari buzwi. Armageddon ubundi ni ijambo riva ku giheburayi Armageddon, bisobanura umusozi wa Megiddo. Aha hakaba ariho handitswe ko hazabera urugamba rwa nyuma ruzarangiza isi dutuye, aho ingabo nyinshi zizahateranira ngo zirwanye umukiza. Iri jambo rigaragara inshuro imwe yonyine muri Bibiliya mu isezerano rishya, aho rivuga ahantu hazateranira abami bose bakomeye
Mu by'ukuri nta hantu hazwi habaho umusozi wa Megido, gusa bishobora gufatwa nk'imisozi mito ikije ikibaya cya Megido. Ni mu birometero 100 uvuye mu mujyi wa Yerusalemu mu gihugu cya Isiraheli. Iki kibaya cya Megido kizwi mu mateka kuba cyaragiye kibamo imirwano ikomeye kuva hambere, nk'aho Bibiliya ivuga ko ariho Baraki yatsindiye Abanyakanani, Gideon akatsindira Abamidiyani, gusa akaba ari naho hafi y'abami babiri ba Isiraheli, Sawuli na Josiya. Muri rusange iki kibaya kikaba cyararwaniyemo inshuro zigera kuri 34 mu myaka itandukanye, mu bihe bitandukanye, mu bihugu bitandukanye. Abibuka baharwaniye ni igihanganye Napoleon Bonaparte, aho yageze akaza gutangaza ati aha hantu niho ku isi hagakwiye kubera intambara. Uyu yabivuze nyuma yo guhigika abo mu bwami bwa Ottoman ubwo yarakameje yashaka kwigarurira isi. Aha kandi habereye imirwano mu bihe bitandukanye ubwo abakristo barwanaga na Islam muri Crusaders. Habereye imirwano mu ntambara ya mbere y'isi hagati y'ingabo zishyize hamwe n'abaturuke mu gihe abami ba Misiri baharwaniye n'abantu batabarika mu bihe bitandukanye. Aka gace ni agace kabereye intambara, bityo hari n'impamvu Yohana yahisemo kwahishura nk'ahazabera intambara isoza izindi, iyi twiteze mu minsi ya vuba. Ntabwo ari gusa kuba Yohana yarahisemo hano hantu ko ariho hazabera intambara ya nyuma, kuko kino kibaya ari cyo cyarwaniwemo cyane kurusha ahandi hantu hose ku isi. Mu myaka 400 itambutse, aha habereyemo urugamba inshuro zirenze 34 hagati y'ibihugu bitandukanye. Amazina y'abantu barwaniye aha bakanahapfira arazwi mu mateka. Intambara ya Megido nibyo ko ryo kimenyetso cya nyuma cy'iherezo ry'isi. Abahanga mu mateka bagiye basesengura ibijyanye nayo, aho bamwe bagiye kure bagatangaza ko bishobora kuzarangira itabaye, ahubwo umunsi wagera hakaba igikorwa kidasanzwe ku isi cyahita cyishyira ku ndunduro nka bya bibiye twagarukagaho. Gusa sikabemera ijambo ry'Imana babibona. Aba bavuga ko kugeza ubu hari ibigaragaza ko intambara yatangiye gututumba, ngo inzozi zeretswe Ezekiyeli z'amagufa yongera kwishyira hamwe agakora imbaga nyamwinshi, ngo zerekanaga ko Isirayeli zongera guhurika igihugu kimwe, ikintu cyaje kubaho mu mwaka 1948. Ubwo Ezekiyeli yerekwaga ibi ngibi, bene abo bari barajyanywe bunyago ndetse hari n'icyizere gike ko bazongera guhurira hamwe. Aha kandi ubu buhanuzi bukomeza bugaruka ku ngoma y'ubwami bwa Gogi na Magogi twagarutseho, aho bagera bati yewe Gogi we mwami w'Iroshi n'Imesheki n'Itubari, nzagusubiza inyuma nshyira indobo mu nzasaya zawe maze nkuzanane n'ingabo zawe zose. Amafurashi n'abagenderaho bose bitwaje intwaro zishyitse n'igitero kinini gifite ingabo nto n'ingabo nini, bose bambaye inkota. Abibuperesi no muri Etiyopiya n'Ipote bari kumwe nabo. Aha ibihugu bivugwamo muri iyi ntambara izabanziriza ya nyuma ni Uburusiya, aribwo Magogi, Tubali na Mesheki, aba ariko bakazaza mu ntambara bafatanyije n'ibindi bihugu nka Irani, Libya hamwe n'ibindi byo muri Aziya. Iyi ntambara ngo ntabwo izaba ari nk'izindi zose, kuko izatuma Isiraheli imara imyaka 7 igihamba bazayigwamo. Abahanga mu mateka bakabavuga ko izakoreshwamo intwaro za kirimbuzi. Nyuma y'imyaka 7 nibwo Isiraheli izabitangiye kubura umutwe, aribwo amahanga none azakoranira mu kibaya cya Megida mu ntambara izakurura Antikristo. Antikristo ubundi mu busesenguzi bwa Bibiliya akaba asobanura ubwami bwa kera bwa Roma, aho ubu bwari bugizwe n'ibihugu bitandukanye nk'Ubwongereza, Ecosse, Ubufaransa, Ubudage, Ubutaliyani, Espanye, Ubugereki, Ububirigi ndetse n'ibindi, aho ibi bizaza bisanga Uburusiya bwari bwarashoje intambara ya mbere hamwe n'ibihugu by'Abarabu bihurire mu ntambara izahita ishyira akadomo kuri iyi si dutuye, kuri iyi si dukunda, kuri iyi si twumva ko buri munsi yizenguruka ariko ahiga ntatazwi. Ni intambara ya Armageddon. After the battle, there's going to be 1,000 years. Nyuma y'intambara hazakurikiraho imyaka 1,000 y'amahoro n'ubwami bw'ikinyagihumbi. Hazaba hari umutuzo, aho intare zizaba ziryamana n'intama, aho abantu bazashyira inkota mu rwubati, kuko nta ntambara zizongera kubaho. Aya mahoro ya nyuma ngo azabona umugabo asibundi gusabira nagoye kuyaharanira. Ikiri cyo
nuko hariho dushyiriye akadomo aho none twakubwiraga ko iherezo ry'isi rizajyana n'intambara iruta izindi ntambara, ndetse ko ibimenyetso byo kwiri hafi byamaze kujya hanze. Nje, narija dodo kuze, narija dodo kuze, narija dodo kuze.